Murakoze. Navuga ngo namenye ikibazo kiri kuba gusa njye ndi kubona ari amahirwe. Ekipe igira ibihe, habaho ibihe byiza, habaho n'ibihe bibi. Kuko turi gukora, urabona twarase penaliti, twakreye ama okazio menshi twarase. Ntabwo nashinja abakinnyi bagenzi banjye kuko ibyangombwa baba babitanze, ariko cya kintu cyo gutsinda cya gihe nyine kitaragira cyo gutsinda nicyo kiri kubura, ariko turakomeza gukora nk'abakinnyi, nta gucika intege, turebe n'ibiri imbere, turebe ko bizaza. Sapo ni umukinnyi mwiza, nkeka ko aranadufasha, aba yadufashije kuba atari gutsinda, ariko aba yafashije aba yakinnye. Ibyo gutsinda ibitego urabizi, igihe kiragera ugatsinda. Tujya turiya n'i Burayi, abakinnyi abari bitere ejo bundi bikanga. Buriya nawe tuzakomeza tumuganirize, buriya nawe arabibona, ariko azagira atsinde kuko ibyangombwa aba yabitanze, ibyo mu kibuga arabikora, ariko gutsinda nibyo biri kwanga, ariko azagerageza, buriya igihe kizagera atsinde. Ubwo wenda afite uko babibona, afite uko babibona, ariko njye siko mbibona. Akina buriya yenda hari ibyo bashaka ko umuntu yatanga. Ikipe iri mu bihe bibi, buri muntu wese avuga ibye. Iyo tutari gutsinda, buri muntu wese avuga ibye, ariko turabyakira. Umuntu wese afite uburenganzira bwo kuvuga, akavuga, ariko turabyakira kuko turi mu bihe bibi. Ntabwo navuga ngo ndi mu bihe bibi, ni ekipe yose ntabwo turi gutsinda. Ntabwo nabuze uvuga kuvuga, ariko igihe kizagera, akagozi kazageraho gacike tudutsinde. Niko njye mbibona nka kapiteni wa ekipe, kuko nta kintu tuba tutatanze. Ubwo mwarebye match, okazio zabonetse, twarase penalti. Ya football ni gutya, tujya tubibona n'i Burayi. Ekipe igeraho ikajya mu bihe bibi, Real Madrid ifite abakinnyi ba mbere ku isi, ikagera gutsinda bikanga, ikagera muri eshanu esheshatu, ariko ntabwo biba bikuyeho ko ekipe ikomeye, ntabwo biba bikuyeho ko Rayon Sports ari ekipe ikomeye. Natwe tuzaganira, turi abantu bakuru, kandi igihe kizagera tubone izo rezita. Nk'uko nakubwiye, tugiye kuganira turebe aho bipfira, kuko ntabwo twashinja ubuyobozi, ntabwo twashinja staff, buri kimwe baragikora. Ikibazo ni uko rezilita zitari kuboneka. Tugomba kurwana, tukarwana, tukareba ko ibi bihe bibi twabivamo, kandi birashoboka, tugomba kubivamo, tuzabivamo. Kigali turabizi ni ekipe ikomeye, ariko natwe turi ekipe ikomeye, kandi ni ekipe shampiyo. Tugomba kurwana kuri iryo zina, kwa kabiri tukareba ko twabona rezilita. Kapiteni wa Rayon Sports iri mu bihe bibi mu Rwanda, Manchester yawe mu Bwongereza nayo iri mu bihe bibi, nawe ku giti cyawe barakinga gute kuba impande zose zimeze nabi? Urumva ni akababaro, ni akababaro. Hamwe ndababaye, ahandi naho ndababaye, ariko njye mba ndeba ekipe yanjye Rayon Sports, kuko ni ingabura n'intunzi. Ariko bino bihe bibi bibaho muri football, ntabwo abantu bakwiye kudutera amabuye, ntabwo abafana bakwiye kudutera amabuye, cyangwa ngo abayobozi badutererane. Ibihe bibi nk'ibi ngibi bibaho, gusa nkatwe tumenye ukuntu tubijera. Abafana ahubwo ahangaha turi mu bihe bibi, niho baba bakwiye kutuba hafi, niho bakwiye kutuba hafi bakadusapotinga. Bareke kudutuka, bareke kugira baze ku kibuga badutere inkunga, kandi tuzakira.